Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese igihugu cyose uherereyemo. Shalom shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe. Reka dusome Zaburi ya 32 umurongo wa 11. Haravuga ngo mwabakiranutsi mwe munezererwe Uwiteka, mwishime mwabafite imitima itunganye mwese mwe, ibyishimo bibatere kuvuza impundu. Mwabakiranutsi mwe munezererwe Uwiteka, mwishime mwabafite imitima itunganye mwese mwe, ibyishimo bibatere kuvuza impundu. Amena. Reka nanone dusome Zaburi ya 94 umurongo wa 22. Zaburi ya 94 umurongo wa 22. Umva uko havuga. Haravuga ngo ariko Uwiteka ni igihome kirekire kinkingira, Imana yanjye ni igitare cy'ubuhungiro bwanjye. Haleluya. Ariko Uwiteka ni igihome kirekire kinkingira, Imana yanjye ni igitare cy'ubuhungiro bwanjye. Amena. Turasoma kandi Zaburi ya 73 umurongo wa 28. Zaburi ya 73 umurongo wa 28. Reka nze mpasome twumve icyo Mwuka ari kutubwira. Umwami ahimbazwe. Haravuga ngo ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri nge, Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro bwanjye, kugira ngo namamaze imirimo wakoze yose. Amena. Imana ishimwe. Turacyasenga kandi noneho dufite icyerekezo cyo gusengeramo cyangwa se direction yo gusengeramo. Dufite bya bintu, dufite liste y'ibyo Umwuka wera yazanye kugira ngo tubisengeremo. Uyu munsi tugeze ku cya 7, aricyo kwishimira mu Mwami ngo atubere ubuhungiro. Umwuka yaravuze, yaratubwiye ngo twishimire mu Mwami atubere ubuhungiro. Ni iki kitubujije kwishima? Ku Mwami Yesu ahari. Ni iki kitubujije umunezero? Ku Mwami Yesu tumufite. Ni iki kitubujije gukomeza urugendo? Ku Mwami Yesu yanesheje. Ni iki kitubujije guseka? Ku Mwami Yesu arimo mubera, ari kubarwanirira, ari sezo y'abera, ari igihe abera bari gusarura, bari gufata ibyasezeranijwe. Yavuze ngo nimwishimire mu Mwami, nitwishimire mu Mwami. Reka mvuge ngo mambeneze, niwishimire mu Mwami. Nawe shyiramo izina ryawe, mutima wanjye niwishimire mu Mwami. Haleluya. Nawe byibwire, bibwire umutima wawe wishimire mu Mwami. Noneho numara kwishimira mu Mwami ngakubera ubuhungiro. Mambeneze, Umwami akubera ubuhungiro. Nawe shyiramo izina ryawe. Byature muri iki gitondo, byature muri aka kanya, byature igihe cyose wumviye iyi video cyangwa se uboneye iyi video. Byature, bivuge, bihamye. Kandi koko ibi byishimo bitwuzure, bidutere kuvugiriza Imana impundu. Kubera iki? Ufite ubuhungiro niki cyaduhungabanya? Naho haza akaga, naho haza ibibazo, uravuga ngo mfite aho ndi buhungire. Ibyo noneho bikadutera ibyishimo. Dufite Umwami kandi icyo mukundira ni El Shaddai. Bisobanura ngo ni Imana ishobora byose. Erega ni El Shaddai, ni Imana ishobora byose. Ibyo rero bidutere kwishima. Kuba dufite Kristo yaratwemeye atatwihakana. Haleluya. Haleluya. Bidutere kwishima, bidutere umunezero. Wirebye ukareba, hari indirimbo ivuga ngo ufate ifoto yawe ya kera niyo ubugereranye, hanyuma utubwire. Nukuri wirebye ugafata ifoto yawe ya kera ukayishyiraho niyo ubu ngubu,
nukuri wasanga umwami yaratubereye ubuhungiro, wasanga umwami ngeweho sinakirirwa njya nukuri, umwami yambereye ubuhungiro, sibyo nirirwa njya kushakisha. Fashe ifoto yanjye ya kera n'iyubu, nukuri umwami yambereye ubuhungiro. None se iyambereye ubuhungiro aho ngaho icyo gihe, uyu munsi yapfuye, nta mbaraga igifite, nta maboko, nta gutabara se kugihari? Kuracyahari naho umwijima waza atubereye ubuhungiro, nyine turamwihishamo. Niwe mucyo akatumurikira, ibibazo byaza atubereye ubuhungiro, niwe gisubizo. Indwara zaza atubereye ubuhungiro, niwe muti. Haleluya, haleluya. Akaga kaza atubereye ubuhungiro, ni urutare twihishamo, n'imbaraga n'ubwihisho. Haleluya, n'ibyiringiro byacu. Ndashimira umwami. Iyi Zaburi ku cyifuzo cy'uyu munsi yavuze ngo mwishimire mu mwami atubere ubuhungiro. Nicyo cyifuzo cy'uyu munsi tugiye gusenga. Ubwire Yesu ngo Yesu, najyaga ngendana umubabaro ntarabisobanukirwa, ariko ubu ndabimenye, ibyishimo byuzura umutima wanjye. Dawidi we yarasenze aravuga ngo umutima wanjye niki kiguhagararamo, kufite umucunguzi, ko kandi uzongera kuyishima, ngo kuko nzongera kugushima. Akajya abyibwira, akabibwira umutima we. Niki nacyo twatuma duhagarika umutima, ko tubona Imana umunsi ku munsi. N'uberega turayibonye kuba turiho, ubwenge buracyakora, amaboko ariho, n'umugisha ukomeye, turacyahumeka, n'ubuntu budasanzwe, n'ubuntu butangaje. Haleluya. Ishimire mu mwami inshuti yanjye mukundwa, ishimire mu mwami. Hari uwagukunze, hari ugufitiye urukundo, isi itaduha, isi itaguha. Hari umuntu wadukunze, ntabwo ari umuntu, hari Kristo wadukunze, hari Yesu twitayeho. Haleluya. Andi majwi yose naceceke, ahubwo twishimire mu mwami. Twishimire mu mwami. Ibindi byose byadukuragamo umunezero n'ibiceceke, ahubwo twishimire mu mwami. Haleluya, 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 haleluya. Igihe ni iki rero ngo tugarukane ibyishimo by'agakiza. Agakiza kakuryohere, imbabazi z'Imana zitwuzure, ubuntu bw'Imana butuzenguruke. Haleluya. Twibutse ko tutakiruka ku numa ngo tujye gushaka ibitambo bidukuraho ibyaha. Ibyo byose uko twakishimira mu mwami, tukishimira umwami Yesu, tukishimira Alpha na Omega, ibyo yakoze, agatangiza ubuzima bushya muri Kristo, muri we, tukongera tukagubwa neza, tukaba tutakiruha. Ibyaha bikaba byarabonewe igisubizo, mu kwihana biracyashoboka, mu imbabazi ziriho, mu kubabarirwa, mu kwizera ijambo ry'Imana, tugakomeza urugendo bakundwa. Haleluya. Ngo mwishimire mu mwami, umwami atubere ubuhungiro. Uri guhungira he nshuti yanjye? Mabereza uri guhungira, ngende kumwe ndabyibaza. Turi guhungira he? Ni muri we. Turi guhungira mu bwoba, turi guhungira mu byo turi kumva, turi guhungira mu abantu turabakeneye, ariko abazanywe n'Imana, bazanye imigisha yacu, bazanye ibisubizo byacu, aboherejwe n'Imana gusa. Naho ibindi twihimbiye, twagiye kwishakira, twagiye guhungira mu by'ubwoba n'ubugoryi n'ubujiji no kutamenya. Oya. Emerera Imana ikubera ubuhungiro. Emerera Kristo akubera ubuhungiro. Nanjye reka mwemerere, garukana Imana. Umutima we kujya kure, ahubwo reka twemerere Imana, tubwire Imana ngo Mana narakwizeye, reka umbere ubuhungiro. Bwira Imana ngo ngere umbere ubuhungiro. Bwira Imana ngo Mana nguhungiyemo, hungishiriza muri we ibyawe byose, hungishirizamo ibyawe byose. Senga ubwira Imana ngo Mana nguhungishirijemo umutima wanjye. Ibi biravuga ngo umutima wanjye urindwe. Haleluya. Ngo urinde umutima wawe, kuko ariho iby'ubugingo buva. Yego, urundumurira byose muri Yesu, niwe buhungiro nyakuri, kandi tugendana ibyishimo. Imana ntikunda ko abababaye, Imana ntikunda amaganya, Imana ntikunda amarira y'ubujiji. Hari amarira nyayo turirira Imana, umukristo ararira ukarira Imana, tukabyereka Imana, ariko hari n'amarira Imana itemera. Icyo tukimenye. Ako akunda ntabwo twebwe turira nk'abanyesi, ahubwo ari ukuntu turirira Imana, tukavuga ibyacu, ariko duhesha Imana icyubahiro. Zaburi yavuze ngo
Haleluya. Zaburi 32:11, mwabakiranutsi mwe munezererwe Uwiteka mwishimye, mwabafite imitima itunganye mwese mwe ibyishimo bibatere kuvuza impundu. Reka dusenge, sengera umutima wawe ahari wari ubuze ibyishimo, ahari wari ubuze amahoro, ahari hari ibyari biguhungabanije, ahari hari ibyari bitumye ugira ubwoba, ahari hari ibyari bitumye utentebuka, ahari hari ibyari bitumye uhagarara mu rugendo nturukomeze, ahari hari ibyari bitumye ngo umera nka Eliya ngo yageze ahabona Yezebeli atontomye rimwe, umutontomo wa Yezebeli umwe gusa watumye Eliya yisabira gupfa. Oya, ntibikabe, ahubwo ubwire Uwiteka ngo wite ndi hano, naho Yezebeli yatontoma wibuke ko hari yatsinze za Bayali, wibuke hahandi Imana yatuvanye, hahandi bya bindi yakoze iracyari ya Mana ntihinduka, ya yindi yaturengeye iracyari ya Mana, ntago yigeze iva ku ntebe yayo, ingoma yayihoraho ibihe byose. Haleluya. Mwabakiranutsi mwe munezerwe, mukiranutsi we nezerwa, ishimire mu Mwami, umutima wawe urushaho gutungana, ibyishimo bigutere kuvuza impundu. Imana Mwuka Wera w'ibyishimo atwuzure. Jehova Shalom, ndagushimiye, amahoro yawe ahari tuzura ibyishimo, ibyiringiro bitwuzuye twuzura ibyishimo. Turagushimiye kuramuka, turagushimiye bwakeye wakinguye, turagushimiye Mwami, byemeye, turabasha kuvuga byemeye, guhagarara byemeye, n'ubuntu, ineza yawe Yesu. Haleluya. N'ubuntu gitare, n'ubuntu Mwami, turabigushimira. Uyu munsi uganze, nyemerera uganze Kristo, n'abari twe ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Oh haleluya. Ibyishimo bidutere kuvuza impundu, imitima yacu tuyisengeye ibyishimo. Suka ibyishimo mu buzima bwacu Mwami. Hari abari bababaye, hari abari barushye, hari abari bihebye, hari abari babuze iyo bava n'iyo bajya, hari abo byari bicanze, ariko ntama w'Imana nziza, mukiza mwiza, ongera wuzuze ibyishimo. Wowe ujya ucangura ibyacanze umuntu, wowe ujya ushyira ku murongo ibitaringaniye ukabiringaniza. Aho Satani yari atwiciye mu buryo bumwe n'ubundi, mu kutamenya, mu gahinda, aho hose tuvaneyo, imitima yacu niveyo Yesu, ingingo zacu ziveyo, ibitekerezo byacu, imitekerereze yacu iveyo, ahubwo tukurebeho, umucyo wawe turasire. Haleluya. Twatuye kuzura ibyishimo, umwuka w'ibyishimo twuzure, umwuka w'amahoro twuzure, umwuka wo kunezerwa twuzure. Nezeza imitima yacu Mwami, uzuzamo umunezero, umunezero wawe twuzure. Haleluya. Mu buryo bumwe n'ubundi twumva umunezero wawe, tugenda twicaye turyamye, twumva umunezero wawe Mwami. Ibyari bitubujije umunezero n'ibyishimo, ibyo nibivemo. Ibyari bitubujije kwishima, ibyo nibirangire. Ibyari biduteye umubabaro, ibyo nibirangire. Ibyari bitwirukanganye, ibyo nibirangire. Ibyari bitubujije amahoro, ibyo nibirangire Mwami, mu izina rya Yesu. Ibyazaga kwivanga mu munezero waturemeye, ibyo biritagurike. Byazaga kwivanga mu byishimo waturemeye, ibyo nibiritagurike. Yesu ndasenze, remera ababyeyi ibyishimo, remera abakobwa ibyishimo, remera abasore ibyishimo, remera abagabo ibyishimo, remera abana ibyishimo, natuye ibyishimo, ibyishimo by'umutima, ibyishimo Mwami. Hari ibyishimo ujya utanga umuntu akaruhuka, hari ibyishimo ujya utanga umuntu akumva amahoro, hari ibyishimo ujya utanga impundu zikavuga Mwami. Haleluya. Tukavuza impundu, ibyishimo bidutere kuvuza impundu. Twakiriye izi impundu, twakiriye kukunezerwa. Haleluya. Haleluya. Mutima wanjye tuza, ahubwo wakira ibyishimo bituruka kuri Kristo, wakira umunezero uva muri Kristo. Haleluya. Haleluya. Wakira amahoro ava muri Kristo. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushima Mwami, turasenze ngo tubere ubuhungiro. Tuguhungiyeho Yesu. Hari aho twari tunaniwe, tuguhungiyeho. Zaburi ya 94:22 wavuze ngo ariko Uwiteka ni igihome kirekire kinkingira, uri Imana yanjye, uri igitare cy'ubuhungiro bwanjye. Uwiteka, uri igihome kirekire kinkingira, uri Imana yanjye, uri umukiza, uri umuhoza, uri umunyembaraga. Haleluya. Uri umutabazi.
shimwa mwami, uri umunyamaboko, shimwa mwami, uri imana yanjye, shimwa mwami, uri igitare cyanjye, shimwa mwami, uri inshuti nziza, shimwa mwami, tuguhungiyeho rero aya masaha y'igitondo, tuguhungiyeho, wa gihome gikomeye we, wa gihome kirekire we, wa gihome kidukingira we, tuguhungiyeho, turakwemereye utubere ubuhungiro, uyu munsi utubere ubuhungiro, tuguhungishije imirimo y'amaboko yacu muri wowe, duhungishirije ibitekerezo byacu muri wowe, duhungishirije urubyaro rwacu muri wowe, duhungishirije mwami imibiri yacu muri wowe, duhungishirije Yesu amasezerano yacu muri wowe, duhungishirije ibyo dutunze muri wowe, duhungishirije inshuti zacu muri wowe, duhungishirije urugendo rw'agakiza muri wowe, urugendo rw'ubuzima ni muri wowe, niho mpungiye mwami, niho duhungiye, tuguhungiyeho Yesu. Uwiteka niyo gihome kirekire, utubere igihome kirekire, tubonye tukubone, ongera utubere ingabo idukingira ku manywa na nijoro, mana yacu, Imana yanjye, mwami Elishadayi we, ni wowe gitare cy'ubuhungiro bwanjye. Haleluya, haleluya, ongera umbere ubuhungiro, hari aho ntabasha kugera, ongera umbere ubuhungiro, hari ibyari bihagurutse, ongera umbere ubuhungiro, hari ibyari binteye, ongera utubere ubuhungiro, hari ibyo tutazi, ongera utubere ubuhungiro, aho byari bikoreye inama z'ababi, Yesu utubere ubuhungiro, utatanirize mu nzira zirindwi. Haleluya, haleluya, aho Satani yaraduhagurukiye n'abakozi be n'inkozi z'ibibi mu bwoko bwazo zose, mu mubare wazo, tubere ubuhungiro, tubere ubuhungiro. Haleluya. Zaburi ya 73:28, yenga ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri njye, ngo mwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, nkugize ubuhungiro kuri iyi tariki, uhereye iyi tariki imyaka yanjye nshigaje kubaho, nyihungishirije muri wowe irindwe, ibyashakaga kunyica bijye bisanga undinze, bijye bisanga umpagazeho, ibyashakaga kundwanya bijye bisanga undinze, umuhamagaro wanjye nkuhungishirije muri wowe. Haleluya, ibihe byanjye mbihungishirije muri wowe, Yesu ibyanjye byose mbihungishirije muri wowe. Manitse amaboko imbere yangu mbere ubuhungiro, umutwe wanjye usesetse muri wowe, igihimba gisesetse muri wowe, amaguru n'amaboko yasesetse muri wowe. Haleluya, ubugingo bwanjye busesetse muri wowe, amazina yanjye yasesetse muri wowe, birindwe umwuka wanjye usesetse muri wowe, urindwe kugira ngo namamaze imirimo wakoze. Haleluya, sinibagirwa ibyo wankoreye, ahubwo mbyibuka umunezero unyuzure, sinibuka aho wankuye, umunezero unyuzure, mvuze impundu, nkuvugiriza impundu mwami, uracyari ya Mana, uracyari wa Mukiza, uracyari wa Mutabazi. Shimwa Kristo, urakoze mwami. Uyu mugisha ufatane n'amasaha y'uyu munsi, uyu mugisha ufatane n'ibihe by'uyu munsi, kandi amaraso yawe Yesu agumya twuhagire, atwoze. Haleluya, uko tubereye ubuhungiro, ikimenyetso cy'amaraso yawe kigendane natwe, ubuntu bw'Imana butugote, kuko tubereye ubuhungiro, twumve amahumbezi yawe, kuko tubereye ubuhungiro, twumve igicucu cyawe, kuko tubereye ubuhungiro, utubere igisubizo muri byose, kuko tubereye ubuhungiro, ntawe uzadukoraho, kuko tubereye ubuhungiro, ntawe uzatugeraho, kuko tubereye ubuhungiro, ntawe uzaturwanya ngo bikunde, kuko tubereye ubuhungiro, ntawe uzarwanya abacu ngo byemere, kuko tubereye ubuhungiro, ntawe uzadutera ngo byemere, kuko tubereye ubuhungiro, ntituzatungurwa, kuko tubereye ubuhungiro, uradutambutsa ibihe bibi n'iminsi mibi, kuko tubereye ubuhungiro, turakubona Mana mu bundi buryo, mu yindi forume, mu kundi gukora kwawe, kuko tubereye ubuhungiro, uradushyiriraho inzira abadayimoni batazi n'abantu batazi, kuko tubereye ubuhungiro, urakora iby'imbaraga, ibikomeye n'ibyoroheje, kuko tubereye ubuhungiro, ntituri bunanirwe, kuko tubereye ubuhungiro. Haleluya, haleluya, turagumya guhamya Imana. Asante Yesu, urakoze Yesu kutugirira ubuntu, urakoze Yesu kubiduha, urakoze Yesu kubitwemerera, urakoze Yesu kudutekerezaho, ukadugenera kwishimira muri wowe harimo byose. Ibyo ndi umugabo wo kubihamya, kandi ukaba wemeye kutubera ubuhungiro, natwe twemeye kuguhungiramo, natwe twemeye kugushyiramo ibyacu byose, natwe twemeye kwicara muri wowe, natwe twemeye kwikinga muri wowe, natwe twemeye kugama muri wowe, natwe twemeye kuza muri wowe, ngo duturize imbere yawe muri wowe. Urakoze mwami, singizwa
uyu munsi ukomeze uganze, ugendane natwe buhungiro we, ugendane natwe ibyo turi bukore byose. Ubuhungiro twahisemo ni wowe, nta handi dufite ho kujya, nta n'ahandi dushaka kujya, ni muri wowe. Urakoze Kristo mwiza wazutse. Amen, amen. Shalom.